duherukanye se atungurwa no guhamagarwa na Lopez ari kumwe na Chris. Byarangiye bite? Hagati aho Leah yakiriye umushyitsi utunguranye. N'urunana. Ese burya niwe wakomanga gatana? Eh, ni jyewe da. Eh, amakuru sereya. Eh, amakuru ni meza. Eh, ahubwo nayinyobe umuntu nkomangiye muri iki gitondo kuko nzi ko nta bantu bajya bagenda iwanjye. Mvuye mu kazi ndibaza nti ariko si uyu mwana utuye aha ntajya mpana mwaramutse. Ntazagira ngo ndi rwamwaga sinkunda abantu ra. Niko kuvuga ntireka ngo usuhuze. Ni byiza cyane pe. Eh. Uzi ko hari ahantu ucumbika ukabona muhujwe n'amafaranga ubishyura gusa. Jyewe na sore nari rusuko tumeze. Eh, abantu bacumbika baragenda ukabavandimwe bacu pe. Ni byiza cyane. Nange narabakunze pe. Nzajya za gusuhuze Leah. Eh, ndabona nawe uri umuntu mwiza. Hari abandi bakobwa rero ushobora kujya gusuhuza uri umusaza nk'uko kwanjye. Eh, ukabona gukubye na zero rwose. Njye ntabwo ndi muri abo rero. Nakira abangana bose kandi mu buryo bumwe. Ntiwumva arata. Nkunda n'ukuntu uri umukobwa utuje udasamaye nk'ibyateye. Murakoze cyane. Eh, noneho na hano mu nzu yawe uko hasa haratangaje. Utuntu twawe tuba dufite isuku, turi ku murongo, dutunganyije neza. Mbese nyine umuntu yareba mu nzu yawe ntahaga. Kwa bandi se batajya babimbwira ra. Madamu wawe Sori nagenda aha kenshi yari atarabimbwira. Abadamu se wagize ngo bajya bamenya kwitegereza bagenzi babo. Ubu wasanga ataranakubwira ko wambara neza ukaberwa. Ariko si byo byose ubibonera he ko tutajya dupfa guhura tana. Burya nubwo ntavuga mba nkwitegereza. Uzi iyo wambaye ya kanzu ngo ufite ukuru karenzaho ka gakoti k'ikoboyi ariko ntugafunge ibipesu. Ndumva utangiye kunyitera ibisoni tana. Ye. Ewe, ubundi se yatashye amara icyo ahangaha koko. Ese wowe ko nari nzi ko wagiye guhinga utebe uturuka isori. Nuko ye, niyo mpamvu se bihereje umubyizi wo kuza kubwira rero ibyo yambara bikamubera n'ibitamubera. None se bibaye ikibazo kuba nciye aha nkamusuhuza. Aha, ntabwo ari ikibazo wo karama we. Jyewe se kutajya umbwira ibyo ukunda ko nambara nuko ntabimbera ngira. Niba uticara se uragenzwa n'icyonore. Ka kana kanjye kamaze iminsi karwaye, narinje kubera ko nta mari ufite nyine ngo muheho ndebe ko namwondora. Shesha kibonda se? Cyane. Iriya firiga ni nziza. Uzi ko umwana yinywaho mu cyumweru kimwe gahita ubona impinduka we. Ariko Imana irankunda mukobwa jana pe. Ejo niriranywa icyaka nshaka ahantu nakura nayo icupa rimwe ndahabura pe. None dore iragoboye. None se mukobwa kuzanye udushashi dutatu gusa. Iyizane yose rwose ndashaka nyinshi. Erega nubwo nakubwiye ko nyiha umwana ariko nanjye mba ngashaka. Kwa narabuze umukiriya se natwe tumaze iminsi tuyinywa iyi niyo yari isigaye. Akira ngo amafaranga yiyi ntwaye. Noneho nuzana indi tuzavugana. Muri mu biki mwababyeyi mbe? Fureka mu gitenge se shaka ndi fata menye byari byo. Tubonye huko. Niko mukobwa sha. Wowe na Honorine ko mbona mupfunyenyeza mu bitege muri mu biki. Honorine ngo yararwaye inzoka, urabona ko ari umwana rero ntaramenya gusabika. Yaraje ngo musabikire. Oya mwingirinjije yewe. Nabonye muhererekanya amafaranga na Shesha Kibondo. Shesha Kibondo, reka Shesha Kibondo se nabanye Honorine mucike. Umva, Shesha Kibondo nyiho umwana uyigenewe gusa nabakuruba ndabimamaze. None nanjye ngo najya kwitegeza rubanda. Honorine, karame, ufite iki aho mu gitenge? Umbwize ukuri kandi ntumbeshye. Nyine sinakubeshya muga. Niyirimo. Umva mukobwa sha. Shesha Kibondo ugurisha umenye ko ubwo mu mwana wawe umuti nyunganiramirire leta yamugeneye ngo akure neza kandi murinda kugwingira. Erega wa muntu we mba afite ibibazo. Ufite ibibazo? Ibibazo birakemuka ariko igwingira ntirijya rivurwa ngo rikire. Ushatse wakoresha ivi icyo bayiguhera kugira ngo urinde umwana wawe ibyago byo kurwaragurika. Ndetse nawe wirinde guhora usiragira kwa muganga mu gihe abandi barimo gukora biteza imbere. Ndabyumvise ntabwo nzasubira. Uyu ugomba guhera aka kanya. Subiza Honorine amafaranga ye nawe agusubize Shesha Kibondo y'umwana wawe. None se ko twamaze kugura ndamusubiza ifu yanjye gute? Oya Honori, kugura Shesha Kibondo na mukobwa jana kandi uzi ko afite abana bafite ikibazo cy'imirire mibi nabwo ni ubufatanyacyaha. Musubiza ifu yo guha amafaranga yawe. Ntabwo ubura ibindi biribwa bifite intungamubiri ugura ku isoko. Nese ubwo bicuruzwa ku isoko ndagura iki gikungahaye ku ntungamubiri nk'iziri muri Shesha Kibondo koko muga? Umwana se kugiye nta kintu ufashe nye? Ndumva nta kintu ushaka mama. Byagenze bite koko?
kuva nimugoroba waje utameze neza. Hari ikintu se kirisi yakugize ko ari mwari mwiriranwe? Kirisi ntakiye ntwaye mama. Ikibazo mfite ni Lopez umwana wanje. Lopez se yakugize ati? Hejo ni kumwe na Kirisi yarampamagaye. None namamagara telefone nayo cyaginze ntayiri hafi. Ngira Kirisi ngo ninde umpamagaye ngo nandebere. Nuko Kirisi yamenye Lopez? Sinzi niba yaramumenye cyangwa ataramumenye kuko yarambajije ngo Lopez ninde ndamwihorera mama. He? Kandi mu bara mubwiye ngo namurebe? Nyine nasanze Lopez. Umwana wanjye kuko wagiroka kuba umwasama. Nubwo hano nama gukora iki koko kubyo utari guhaguruka ngo wirebe uguhamagaye. Nuse ko numvise telefone isona nari nzi ko Lopez umpamagaye koko mama. Mana nyagasane we. Ubu koko Kirisi yamaze kumenya ko Lopez ari umwana wawe nye? Ubu se koko ntibirangiye hari ibindi? Yewe. Sinzi niba yamenye koko kubona uwitwa Lopez ntabwo bivuze ko yahita amenya ngo ni umwana wanjye. Keretse niba hari amakuru yari asanzwe afite niryo zina rizi. Noneho yabona ari impamagaye agahita amenya ko amakuru yari afite koko ari agashimangira. Turakwiyambaje Bikira Mariya mubyeyi mwiza. Ukomeze uhuma amaso uriya musore. Ibyo kuba umwana wanjye yarabyaye bikomeze bimujye kure. Igihe ryose iryo sengesho nsenga mama. Ariko zikukenanye. None se urashaka ko bimenyanye? Nibyo byamfasha akamenya neza uwundi we. Yaba ari unkunda akankunda, yaba ari unyanga akanyanga, bikarangira. Ariko simpumeze kubaho nihishahisha. Ariko zikukenanye? Eh? Ubwo yaba ari ukukwanga akakwanga? None. Ibaza kwanza ariko tukabura umukwe mu kirenga kirisi. Mvaye. None se kubaho nihishahisha nk'aho nibye cyangwa yanishe ibyo bimaze iki koko mama? Ahubwo nuko ejo Lopez yampamagaye ntiteguye. Ntanateguje Kirisi bihagije. Uwari gukora iki? Mvaye. Mba narahise nkoresha ayo mahirwe yo kuba ampamagaye nkamubwira ko ari umwana wanjye umpamagaye Lopez. Ariko uri igicucu. Hanyuma se bikagenda bite? Akabimenya ko nabyaye mama. Ariko subwo ibyo ni ibintu bikomeye cyane sori. Bidakomera. Ni gute umuntu w'umugabo ava mu kazi koko aho gutaha ngo ngwagi waruhuke akaboneza kwareye? None se niwasanze nihagarariye muri saro hari ibindi wadusanzemo? Tana. Ndakumva. Wavuye ku kazi nkureba. Aho gukomeza ngo uze mu rugo mbona bikatishije kwareye. Yewe nabanje no kwibwira ko hari icyo ugiye kumubwira ugahituza mbona amasaha n'amasaha birashize. Birashize nta gutekereza kuza mu rugo koko Tana hasoni. Ariko urakabya wa mugore we. Urakabya pe. Narengeje iminota 10. Ese y'icumi y'ubundi ni yagatiki? Umuntu w'umugabo rwose ngo iminota 10 uri mu rugo rw'umukobwa. None suriya mukobwa aheruka kwishyura ubukode ryari. Cyangwa hari wibwira ko iriya nzu nayo imuhereye ubuntu. Are we, noneho wari ugiye kumwishyuza? Ntamwishyuza se. Ahubwo nari mumereye nabi cyane. Kuko ntabwo numva ukuntu umuntu amara ukwezi atarishyura agafata no kwa kabiri nta soni afite. Kabiri kangahe se bishyuza bapangayira? Koye. Kwa ari byo usanzwe mbakurikirana, uyu munsi wasimbuye ute? None se ko mbona batangiye kujya bagusuzugura ntibishyure, uragira ngo nterere iyo? Cyangwa ntabwo uzi ukuntu aya mazu twabibasa tuvunye? Tanazi rero reka twumvikane mugabo mwiza. Kumfasha kwishyuza simbyanze, ariko reya ni icyitonderwa. Afite iki se abandi badafite? Ariko kuki uriya mukobwa ushaka kuzamurutisha abandi bapanga yaguhaye iki? Simvuga ko atagomba kwishyura, urumva? None? Icyo mvuga ni uko atari wowe ugomba kujya kumwishyuza. Jya umundekera nzamwishyuriza rwose Tana, tubyumve kimwe. Kubera iki se we ntagomba kumwishyuza igihe ari kwica gahunda twahanye? Oya yewe ntabwo ugomba kumwishyuza. Tana, sinzongere no kubona wagiye ahubwo tutazabipfa mugabo wanjye. Ariko rero sinzi ikibazo ufite. Tuzaba dupfa ko nagiye iwe se. Cyane. Nzaba ngiye yo kumwiba se cyangwa nzaba ngiye kumutuka. Tanazi. Niba nkubwiye ngo sinshaka kujya kwa Leya mbabarira ubyumve. Ubyumve kandi ubyubahe kuko mfite impamvu. Mfite impamvu ikomeye ituma ntashaka kujya kwa Leya. Sinshaka ko ikurura iwe. Impamvu yese kutayivuga ngo nanjye nyimenye nyine. Ese ko ndabutangiye kunkanga. Ariko Tana, tuvugishije ukuri. Umukobwa w'igitomati nka Leya uteye nk'igisabo ugiye ugasanga amaze koga ari kwambara wabigenza ute Tana? Mpamvu. Oya Fili, ongeraho amafaranga rwose make ngo mba nkubwire busho. Kuri ayo mafaranga nta n'igiceri cya tanu nakongeraho. Sinzi niba yo naguhaye nzayagaruza nawe ngo ndongereho amafaranga. Utayagaruza se? Ariko uzi ukuntu ziriya ni za ngeri nziza koko Fili? Cyangwa wagize ngo nibwo wabuhene ba nyirabwo baba baratereranye bugahinduka imifupa gusa? Ihene zawe ni nziza nyine, niyo mpamvu ushaka guha amafaranga menshi.
ariko kurariya nimba rwose utayemera pe ugende ugushize nta nigishije cyatanu nakongeraho pe mama faranga rwose firi mama faranga nubone ngo banga kwiba rwose ateze ibye ubwo ndaza kuzitwara ryari oya nushaka kuzitugende uhituzitwara simba nabakire batara babenshi gusiriya sekuru meye rwose ntabwo yitwara yose firi oya nuko nabikubwiye ntabwo yitwara yose kandira none se ndatwara igice kihene zire hene zaratubonye firi ngomba kubanza nkisana rwose ngiye nabanje tukumva ko tutavunikiye ubusa ngo rero yikure muzongura niba ushaka kuyirya gusa umuryango wanjye bonyine twagiriya hene tukayimara koko firi none uragira ngo mbigenze gute nyishyure se kandi ntari buyitware umva ko twabigenza ndayibaga sigirane ruhande rumwe bwo kurya gi n'umuryango wanjye nawe twa rurundi ntabwo ibyo nabyemera rwose kose twazigabana gute ngo tumenye ko nta uhenze undi umva di ntufite umunzani se urahuzana tuzipime noneho tunganye ibiro tugende tugabanyamo kabiri nyine tunganye ibiro none se ko inyama zitanganye ubwiza ushatse kumperereza ku magufwa gusaba kwitwarira amarote turazishyira rero noneho ujye utora inyama imwe nanjye ntore indi ugaruke utore indi nanjye ntore indi gutyo ku buryo tugabana tukaringaniza reka reka ibyo sinabyemera busho kubera iki ariko ugenda guha amafaranga y'ihene zawe zose niba ushaka inyama uzaze kuzigura muri bushari nk'abandi ariko firi ubu nzaze kugura inyama iwawe rwose zene niyororeye ku giciro cyo hejuru koko none tubigenze gute ko nanjye ibyo byo kugura igipande ntabyemera ntacyaruta umuryango wanjye firi niba ubyanze rwose ugura izindi kiriya gisekuru mu kihorere ndushaka tuzakirya icyumweru cyose ubwo 47 twabariye kiriya gisekuru murabyirengeshwe busho ngire ne ngo ugiye kukirya ngo wowe n'umuryango wawe cyagenze gute yewe ntakinsanga arayifite ariko yaratangiye kuyinywaho ati numvise ukwinjira sinayigurisha namaze kumuhereza amafaranga urumva muganga devota baratubonye aza kudutonganya abatonganya se kuko mwakoze iki iriya shisha kibondo ntabwo baba bemerewe kuyigurisha kareme urumva rero yatonganyaga mukobwa jana amubaza niba atazi impamvu baba bayimuhaye ariko ibyo wowe ntacyo byakorewe abagabo bagomba gutonganya ugurisha ifu yagenewe umwana ufite ikibazo cy'imirire mibi natwe abayigura rero ngo tuba turabafatanya cyaho kugwingiza uwo mwana wagenewe iriya fu ngo agire imikurire mibi oko no gukabye ubwo rero wese ugira ubwoba ureka kuyigura ngo nuko devota avuze ngo urumufatanya cyaho ko yabivugaga narakaye kareme kandi devota ndamuzi ntajya arakara yahise ambwira ngo nimusubize ifu ye nawe ansubize amafaranga yanjye ngo njye kugura ibindi biribwa mu isoko byo guha umwana murongera muraguranura none z'ubwo twari gusuzugura muganga kareme mwamwubashye murakabye kubanza hariho ukimufata nka nyokobusha rwose mukobwa jana namusubije ifu ye nanjye njya kugura ibiryo bisanzwe mu isoko nk'uko muganga yari amaze kungira inama ariko nyine nari nibagiwe ko nyogokuru yamuhamagaye kareme ahatikize nyine yambazagaho gahunda tuyigeze ngo yamaze no gutumira abantu da imwe yo kujya iwanyu gusaba se yego kimwe no gusezerana mu murenge kareme none sinzabikubwiza icyo koko nuri sinakubwiye ko ibyo kujya kugusaba rwose ntabijyamo tukirebana y'ingwe na mama neza ubwo tubigenze gute ko nyogokuru abinyishyuza cyane kareme uzasaba imbabazi mama mubanze mwiyunge twongere tubane neza nka mbere n'intazimusabaze izi mpaka za Honorine na Karemera zizakemuka zite ko bose bakomeje gutsimbarara ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha ikinamico runana muyitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri Radio Dis ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kuyigeraho andika ijambo ikinamico runana official maze utange n'ibitekerezo uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefone igendanwa 0783181064 mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri paji yacu ya Facebook kwigeraho no kwandika ijambo urunana tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'urunana mwumvise mu cyumweru icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa moya n'igice za mu gitondo kuri Radio Dis dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho butaha.